Twongeye kubasuhuza inshuti za channel Zooming ITV. Tugarutse rero n'ibiganiro byacu, ibiganiro dukora ku burezi ndetse n'ubuzima. Uyu munsi twaba twabateguriye ikiganiro kigiye kugaruka ku burezi bw'incuke. Aha ngaha ndi kumwe n'umwana wiga mu mashuri y'incuke, akaba yitwa Bruno. Tukaba tugiye gufatanya kubagezaho ikiganiro cyacu. Ikiganiro cyacu twateguye ku ntambwe umwana anyuramo mbere yo kwandika ndetse na mbere yo gushushanya. Kwandika k'umwana kwa mbere guhera ku misharabiko. Imisharabiko izwi nka scribes mu rurimi rw'icyongereza. Aha ngaha rero Bruno agiye kudufasha mu kutwereka ukuntu umwana ahera mu gukora imisharabiko mu cyongereza izwi nka scribes. Nyuma yaho turaza kubereka ukuntu umurezi cyangwa se umubyeyi cyangwa se umukozi wo mu rugo urera umwana, ukuntu ashobora gufasha umwana guhera kuri ya misharabiko yakoze, akamufasha gukoramo imitako akoresheje uburyo bw'urukurikirane ruba rwavuye mu byo umwana ari gutakisha mu cyongereza. Icyo gihe nibwo umwana aba agiye gutangira kumenyerezwa gukora icyo twita patterns. Muri izo patterns rero kugira ngo umwana azikore, icyo gihe umwana afashwa kubasha kwerekwa uko umuntu abona forme, sibyo? Iyo forme ikaba ariyo aheraho akora patterns. Rero reka nsabe Bruno afate ikaramu yacu y'ibara y'ubururu, noneho akore umusharabiko, ubundi abadukurikiye murebe ko akora umusharabiko, noneho dukomeze tureba uko yakoramo imitako itandukanye. Turaza kuboneraho n'ukuntu yakigiramo bijyanye n'amabara ndetse n'izindi nyigisho zitandukanye. Bruno, ngaho fata iyi karamu y'ibara ry'ubururu, noneho ukora umusharabiko kuri uru rupapuro rwacu. Kora umusharabiko munini cyane, nushaka kurekeraho. Nk'uko muri kubibona, mu by'ukuri Bruno yifashishije ikaramu. Ntabwo twavuga ngo nk'abantu bamenyereye uko abantu bakuru bandika. Murabona yafashe ikaramu apfa kuzingazinga gusa. Mu by'ukuri ibi ngibi ku mwana aba yanditse, ku mwana aba ashushanyije kuko uramutse umubajije ati iki ni igiki ushushanyije, yenda ashobora kukubwira ati iyi ni imodoka. Ntabwo umuhakanya, kuri we azi yuko mu by'ukuri iyo afashe ikaramu cya kindi akoze buri gice cyose ashobora kukubwira ngo iki gihagarariye ikintu runaka ku modoka. Iyi rero niyo ntambwe ya mbere yo kwandika, niyo ntambwe ya mbere yo gushushanya kuri buri mwana. Mu by'ukuri muzasanzwe mubona n'umwana muto mu rugo yafashe ikintu akagikuba ku meza cyangwa se akagikuba ku rupapuro, kuri we aba yanditse, aba agerageza kwigana uko abona abantu bakuru bandika. Uyu mwana rero uri mu kigero cy'imyaka 3, wa mwana tuvuga ngo niwe twakiriye ku mashuri y'incuke. Turavuga ngo uwo mwana niba hageze kwandika kwe kwa mbere ari gukora umusharabiko nk'uyu nguyu, ese ni gute ugiye kumufasha kuvumbura intego? Intego ni ukuvuga ngo ni shapes ziri muri uwo musharabiko yakoze. Bruno, ngaho itegereze hano. Uri kubona aho ndi guhera nkoresha ino karamu, urabona uwo murongo ukomeje. Tugiye gukomeza urebe aho difungira. Urabona ko hano imbere urabona aha hantu imbere aho nzengurukije, sibyo? Iyi ni intego imwe, bishatse kuvuga nk'ikintu cyinjiyemo hano imbere, sibyo? Ntago cyabasha gusohokamo kuko harafunze. Ugiye kunyereka n'ahandi hafunze nk'aha ngaha. Koresha iyi karamu, sibyo? Ugenda unyuzamo unyereke nk'ahandi hafunze.
muri iyi misharabiko. Agiye kutwereka mu by'ukuri ahandi hafunze, aho hafunze imbere mu by'ukuri niho hahita hakora shapes cyangwa se intego cyangwa se iforomo mu yandi magambo. Umwana rero abanza kumenyerezwa gukora iforomo mbere y'uko mu by'ukuri yiga ibijyanye n'amashapes, akumva yuko shape ni igihe umurongo mu by'ukuri wabashije kwifunga ugakoramo imbere. Rero tugiye kureba ukuntu muri izi ntego zitandukanye zavutse muri iyi misharabiko, Bruno agiye kudufasha kugenda ashyira utubara dutandukanye. Utwo tubara arajya dushyiramo akoresheje ibimenyetso bitandukanye, noneho ibyo bimenyetso agiye kujya bishyiramo mu buryo bwisubiramo. Ngiye kumuha urugero. Bruno, urabona ahangaha ni imbere hafunze, tugiye kugenda ducamo imirongo, sibyo, kugeza ubwo hose haba harangiye, sibyo? Wabibonye? Yego. Noneho nawe rero ugiye gufata indi karamu, sibyo, ugende uhitemo ahantu hafunze, uragenda ushyiramo ubwoko bw'imirongo, sibyo, ushatse, sibyo? Fata rero ikaramu, nushaka gufata iyo ngiyo, uhitemo hamwe aho ugiye gushyiramo ubwoko bw'imirongo wishakiye. Ni ukuvuga ngo urahitamo iyawe. Ngaho tangira uhisemo nk'uko muri kubibona Bruno hariya ahisemo gushyiramo utudomo, uragenda dushyiramo ku buryo twisubiramo, sibyo, uburyo bungana. Uri kubona ko iyo dushyizemo ku buryo bwisubiramo kimwe, mu cyongereza nicyo twita patterns. Ikindi iyo umwana ari kubikora muri we aba agenda ateza imbere imiyego y'ingingo ntoya, hariya ni ukuvuga ngo ni imiyego y'intoki, kandi akagenda akuza ibijyanye no guhuza ibikorwa by'ibice by'umubiri ndetse n'amaso, icyo twita eye hand coordination. Ikindi nanone iyo ari gukora igikorwa nk'iki ngiki, mu by'ukuri aba agenda akuza imitekerereze ye, kuko iyo agiye gushyira akadomo ahantu runaka arabanza agatekereza ati ni gute ndagashyiraho kugira ngo kisubiremo nk'akambere. Kugira ngo nk'uko muri kubibona muri iyi ntego cyangwa iyi shape amaze gushyiramo utudomo mu by'ukuri tugenda twisubiramo. Icyo gihe rero iyo ari gushyiramo utudomo tugenda twisubiramo, mu by'ukuri iyo nayo ni intambwe yo gukuza imibare kuri we. Agiye rero kugumya ashyira imitako itandukanye akoresheje amakaramu yacu no mu zindi. Nk'uko muri kubibona rero Bruno arenda gusoza gukora umutako wacu akoresheje imirongo y'amabara igenda yisubiramo. Mu by'ukuri kuriya igenda yisubiramo ni ibyo bizwi nka patterns. Umwana rero iyo atojwe gukora izi patterns akiri mutoya, bizamufasha gukuza ubumenyi butandukanye bwo gushushanya, ubumenyi butandukanye bwo kubaka igitekerezo. Ngira ngo kandi ikindi uko yagendaga ahitamo icyo aragenda ataka muri buri ntego cyangwa se muri buri shape, yatekerezaga igitandukanye n'icyo yashyize ahandi. Ahangaha umwana agenda akuza ibijyanye n'imitekerereze ye, agenda akuza critical thinking. Mu by'ukuri uyu mwitozo uzafasha uriya mwana wo mu mashuri y'incuke gukura mu by'ubwenge, gukura mu by'ubwenge ndetse tutibagiye no gukura mu gihagararo, kuko igihe yabaga arimo ashyiramo imitako itandukanye yakoreshaga intoki, nibwo rero yagendaga akuza
imiyego y'ingingo ntoya, gukoresha ukuboko. Icyo gihe rero bizamworohera kwandika, bizamworohera gushushanya. Aha ngaha rero nk'umurezi cyangwa se nk'umubyeyi ugomba gufasha wa mwana nanone kurushaho gukuza ibitekerezo by'umwana. Urugero nka hano Bruno ubwo arangije, Bruno wanyereka aya mabara, yitegereze neza. Wafata ibara ryakoze hano, iri bara wafata iryakoze hano. Aha ngaha kuba ari ukumufasha kugenda ahuza ibyo abona ndetse n'ibikoresho afite. None se iri bara wakoresheje hano, sibyo? Hari urubuto waba uzi, sibyo, rufite ibara risa na hano? Vuga cyane. Ni voka. Voka mu by'ukuri nayo isa nk'uku nguku, sibyo? None se ni irihe bara rindi risa n'urubuto ririmo hano? Rikoreho hano. Umuneke usa na hehe? Aha ngaha hasa n'umuneke. Mu by'ukuri aha ngaha niho tuvuga ngo iyo umwana arangije gukora igishushanyo cye, arangije gukora umutako we, nk'umurezi ugomba kumufasha kurushaho kubaka ibitekerezo binyuze mu bibazo umubaza. Uko asubiza ibyo bibazo rero niko ugenda umufasha gukuza iyi mitekerereze ye. Mu by'ukuri mbere yo gusubiza arabanza agatekereza. Rero aha ngaha mu by'ukuri niho dusoreje ikiganiro cyacu twakoze ku bijyanye n'imisharabiko, scribes ndetse n'imitako iva muri iyo misharabiko. Noneho tukanerekana n'ukuntu umurezi yagakwiye gufasha umwana kurushaho gukuza intekerezo ze binyuze mu bibazo abaza umwana, ibibazo asanisha. Ibibazo rero agomba kubisanisha n'ikigwa mu by'ukuri arimo, ariko noneho akabisanisha n'insanganyamatsiko mu by'ukuri igezweho muri icyo cyumweru cyangwa se muri uko kwezi, kugira ngo ibikorwa umwana agenda akora muri buri kigwa mu by'ukuri bize byunganira, mbega umwana kurushaho kugira ubumenyi kuri ya nsanganyamatsiko. Niba ari insanganyamatsiko y'ibiribwa, mu by'ukuri nubwo umwana yari ari gushushanya, ni handi twamubazaga ati ayo mabara mu by'ukuri wakoresheje asa n'ikihe kiribwa. Iyi ikaba ari inama twaha abarezi ndetse n'abandi bose barera abana, kugira ngo abana bacu barusheho kwiga mu by'ukuri bibafasha gukura mu nzego zose, gukura mu gihagararo, gukura mu by'ubwenge, gukura mu mibanire n'abandi ndetse no gukura mu rurimi. Turabashimiye rero kandi tubashishikariza gukora subscribe, share kugira ngo turusheho kubategurira ibiganiro byiza. Murakoze, mugire amahoro.